Uracyari kumva Kiss FM 102.3 hamwe na Sandrine ndetse na Gentille Gedeo. Twarimo tuvuga yuko tugiye kubabwira ibintu bijyanye n'amategeko y'intambara, ukuntu abantu bamwe baba bumva nyine ngo intambara yabaye, abantu barasanye, ariko bamwe ukumva bakoze ibyaha by'intambara, abandi ntibabikore. Itegeko rya mbere rivuga iki, Sandrine? Itegeko rya mbere mu mategeko y'intambara riravuga ngo birabujijwe guhohotera cyangwa kurasa ikintu icyo ari cyo cyose kiriho amagambo yitwa ibitaro, ambulance, umuganga, ubutabazi bwihuse. Bw'ibanze, yes. Bw'ibanze. Ibyo bintu ntibiraswa, ntibikorwaho mu ntambara. Nta n'ubwo byemewe kurasa ahandi hantu cyangwa ibinyabiziga cyangwa abantu bigaragara ko batagize aho bahuriye n'intwaro. Yewe, n'ibyo bintu twari tukubwiye, ibitaro, kwa muganga, ama ambulance, umuganga n'ubutabazi bwihuse bw'ibanze, ntibiba bifite intwaro. Ubundi ntibyemerewe nabyo kuba bifitemo intwaro. Nicyo gituma nawe utemerewe utemerewe kubirasa. Kubirasa, ukibirasa ukoze icyaha. Icya kabiri baravuga ngo umuntu wese utari ku ruhande urwo ari rwo rwose rw'abarwana, nka bariya abantu babahuza mu biganiro, abantu batanga imfashanyo, abantu utari ku ruhande urwo ari rwo rwose rw'abantu barwana, uwo nguwo ntakwiye gukorwaho n'ikintu bita isasu, gukorerwa violence cyangwa ubugizi bwa nabi ubwo ari bwo bwose buhuye n'intambara, cyangwa no kumufata bugwate. Ikindi nanone mu mategeko y'intambara bavuga yuko umuntu wese uri kurwana, arwanira uruhande rumwe cyangwa urundi, ategetswe kwambara impuzankano ariyo uniform, uniform. imuranga uruhande aherereyeho. Akambara uniform yo mu ruhande aherereyemo, yo mu ruhande arwanirira, kandi agatwara intwaro aho zigaragara. Nta bintu byo kuzihisha ahantu umuntu kuzihisha, kugenda atazibona. Utsimbatsimba. Uze babibona ibyo witwaje, ibikoresho byose ufite ibyo ari byo, kandi wambaye uniforme yaba urwanirira. Cyane. Itegeko rya kane riravuga ngo iki? Riravuga ngo umuntu wese ufite ibendera ry'umweru cyangwa se igitambaro cy'umweru, bigaragaza yuko uwo muntu atakiri kurwana cyangwa atari kurwana. Ashobora no kuba yahoze arwana cyangwa yararwanaga, ariko iyo afite igitambaro cy'umweru cyangwa ibendera ry'umweru, biba byerekanye bivuze yuko ko yamanitse amaboko. Yamanitse amaboko. Uwo rero ntabwo agomba kuraswa cyangwa kwicwa. Ntabwo agomba kwatakwa. Irindi tegeko rya gatanu riravuga ngo umuntu wese w'umwanzi, tuvuge uruhande rumwe rugafata umusirikare w'umwanzi ku rundi ruhande, uwo muntu agomba gufatwa neza. Mwamufashe mu maboko, agomba gufatwa neza, akagaburirwa, akaryamishwa, akagira gute, akitwa gusa imfungwa y'intambara. Yego, ariko agafatwa neza, Agafatwa neza. akagaburirwa eha. Irindi tegeko riravuga ngo inyubako zisengerwamo, nk'amasinagogi, amakiriziya, imisigiti, inyubako zo gusengeramo zigomba kurindwa ku kiguzi icyo ari cyo At cyose. any cost. Ha. At any cost. Ayo niyo mategeko amwe mu mategeko y'intambara. Bamwe bajya bayarengaho bakayica, ugasanga mu byaha aregwa harimo ibyaha by'intambara. Harimo ibyaha Yarasanye by'intambara. nk'abandi, ariko yakoze ibyaha by'intambara. Yarashe abasivire, yishe abantu se mu makiriziya cyangwa mu musigiti, ahantu batagomba kwicira umuntu, yishe abantu ku bitaro, ibyo byose, yarashe umuntu udafite intwaro. Ibyo bintu byose, ayo mategeko yose yayarenzeho cyangwa hari amwe yarenzeho. Ese ubundi ayo mategeko yavuye? Ni amategeko ashyirwaho n'umuryango mpuzamahanga. Aba ibihugu biricara, imiryango itandukanye ikicara ikavuga iti: "Intambara ntizizahagarara, ariko abarwana mukurikize ibi."